Ubukene bw'akarande si isezerano. Ingingo zose zavunaguritse, amaboko, amaguru, umugongo, mu nda ho sinakubwira. Inda irabyimba, yabyimbye, yageze nk'iriya hose. Ah, ubanza noneho ngiye gusezera ku isi. Ntaye inka Mariya nakwitatse bihikira. Mariya, ibi bimeze bite ko mbona uri kwitatsara? Aho ni amahoro? Ndeka, umubiri wananiye, ingingo zose zavunaguritse, ingingo zose zirambabaza, utaretse no mu nda yewe. Yaba we, humura rwose, humura rwose. Aho waba uri aho ngaho utaragana ivuriro Sekari Limited. Ah, riba hehe? Sekari Limited nicyo gisubizo cy'ibibazo byose ufite by'umubiri. Handangire, ejo mu gitondo ndabyukirayo. Ivuriro Sekari Limited nicyo gisubizo cyawe. Tuvura indwara zigiye zitandukanye zo mu nda nka amibe n'izindi. Tuvura kandi indwara z'uruhu, umuvuduko w'amaraso, infection n'izindi zizahaza umubiri wawe. Ivuriro Sekari Limited twakuzaniye kandi mashini kabuhariwe zifite ubushobozi bwo kukuvura nta muti unyweye. Tugufitiye jacuzzi hydrotherapy bakunze kwita ikibafu. Si iyo gusa, tugufitiye na mashini igorora umugongo, caterpillar y'ibirenge uhagararaho mu minota 2 gusa ukaba uhwanye n'uwirutse ibirometero 2 utavuye aho uri. Akandi karusho tugufitiye mu ivuriro Seka Limited, dutanga urukingo rwa kanseri iyo ari yo yose, dusuzuma kandi impagarike yawe yose. Icyo tugusaba gusa ni amakuru cyangwa se ibimenyetso ugaragaza. Ivuriro Seka Limited, aho duherereye nta mayobera, uradusanga Kimisagara, hepfo y'isoko gato, ku gahanda kajya ku kiliziya. Ushobora kandi kwifashisha nimero za telefone zikurikira, arizo 0785079023 cyangwa se 0728279023. Muhawe ikaze mwese mu ivuriro Seka Limited, nicyo gisubizo cy'ibibazo by'umubiri wawe.